Niko Gasuku, ngo wabonye iki? Nabonye hari ibisenzi byambonye. Byakubonye uri gukora iki? Ndimo ndikubitira ka coup détourné, ndimo narenza utuntu tw'utugeri, twa tugeri twajya barikubitira gake gake. Ugiye kubona ngo ubone iki? Yego, mbona ibyana birayifashe sha video yanjye, ngo biragiye birazuminze, ngo birashaka kureba amabya. None se Gasuku, ngi warinyeretse ko natazabivuga? Ace nyoko. None se Gasuku, ushaka nge warinyereka ko nta munwa ngira se ngewe? Kugira ngo uzapfe kureba ibya byanjye biragoye, my brother. None se Gasuku, wambwira impamvu wanze kurinyereka? Akibaze kubona uri umuntu w'umugabo ufite nawe imboro n'amabya, ukajya kuzuminga amabya ya mugenzi wawe ngo mpaka ngo uyarebye. None se Gasuku, nk'abantu bashaka kureba amabya yawe, nicyo wababwira? Iyo mwarajomwe. Niko Tesha, ngo noneho ngo nguki? Noneho hari umumabukwe w'imbambare, w'inshege, w'ikataraboneka, umva warabyuka mu gitondo akabanza agakubitamo n'imyenda Urabyibagiwe Tesha, y'umukazana wowe. Y'umukazana we sha, akayikubitamo akaza yigira gutya, yigira gutya. None se Tesha, uwo mabukwe ateye nkande? Ateye nka Mama Sava. Mama Sava, wabyumvishe? Babarira ntabwo. Rata Burenda, ateye nkande? Ateye nkawe. No offense. Niko Tesha, kuri kuvuga ku bandi, we ntabwo wakwivugaho? Nawe yanjye sinshaka kwivugaho, ibyanjye byo birakabije. Niko muko, wagira ikintu mbariza Gasuku? Wari watora ubusurira? Ko mbona atangiye kureba hirya se? Rata Tesha, wowe ngo nguki? Njye narabutoye ku Gisenyi. Mutege amatwi mwumve Tesha. Tesha, ngo nguki? Ku Gisenyi umuniga yakubitiye undi umukura indi inyuma y'urugi. Tesha, abo bareke bivugira ibyabo. None Tesha, byagenze ute? Arangirije rimwe. Amaye inka, ngo reka twumve n'ibyo Gasuka tubwira, twumve. Nagiye kumva numva umuntu arimo araturitsa ibintu, ndabaza nizi ibyo bintu biturika ngo ni ibiki, ko numvaga ni Niko Tesha, wabajije neza aho hantu ejo ukazajyayo? Njye sinjya mbaza, nyumva aho hantu ndahanyarukira. None se Gasuku, wabaga uri gutora ubusurira ukumva umeze ute? Ahubwo nawe ngiye gukora, mbona gahunda igiye meze nk'akaboko k'Uwiteka. Rata Tesha, ubusurira si buryana? Ubusurira burajyana buriya, nabutoreye ku Gisenyi, bro. Ngaho tubwire ukuntu byagenze Tesha, cyangwa yari Buriyani sha? Ariko ubundi ntabwo yari wowe. Buriya wabyumvishe, arabihamije nawe. Oya, yari umushuti wawe njyewe. None Tesha, wagiye kumviriza ngute? Ndagenda ngira gutya, barakubitana, barakubitana, ndihangana, barakubitana, barakubitana, ndihangana. Cyamaye inka, umukobwa ageraho. Umukobwa agera harasizora, avuze induru, iranduru rero njyewe nkora ahantu. Ngo tukubabarire. Mumbabarire muvuge ku basore baba kuri TikTok. Bigize ngo ni abaki? Bigize ngo ni abahanuzi. Si ubwo Tesha, mugiye kubivuga koko? Reka tubivuge, n'ubundi nimwe mwabyivugiye. Ni uwitwa Derek Again. Atangira kuvugishiriza hehe? Akuvugisha inbox ati: "Burya Imana ko ari wowe mugore nari ntegereje." Buriya atagira umuntu uvuga mu izina, utamera nka Tesha havuze Derek, ubwo nanjye nisanzemo koko. Nta muntu ngewe ngiye kuvuga izina, kuko akenshi igihe ibintu byo kuri TikTok nk'ibyo ngibyo wenda ngiye mbara ntaranabagwaho. Nanjye nta zina ariko navuga. Ubwo ngiye gutanya njye muri comment nandike. Mbese gatoya, banza wumve, mwe murabyereka muri comment, muratubwira ukuntu byitwa abantu bajya kwigira muri Bibiliya. Ariko buriya ibyo bintu uzi ko byaguturanya n'abavandimwe bawe? Ahubwo tubwire ngo nta muntu wabona ubupasiteri ataragize ute? Nta muntu wemerewe kuba pasiteri w'urusengero Adafite atararangije segonderi. None se buriya ko hari abambona bafite za Biriya, nabo barize buriya? Reka reka, haraje bano bantu babazaga bataranize, agatangira akagutubura ati: "Imana iravuze." Ihi nguti. Ati: "Shyira ibiceri aha," ati: "Gira gutya," bakarya. Ariko byibuze iyo wasobanukiwe, wanize Bibiliya, umenya ikintu ugiye guha abantu. Tesha, sibyo uba? Niko buriya, ngo nawe ngo watoye ubusurira, bikugendekera ute? Natoye ubusurira. Kwihangana birakunanira, uraseka. None se tubwire, byagenze ute? Mbatanga ibyo bari barimo. Nyumvira we Tesha, ibyo bintu bibaho koko? Ii, urabatanga, biterwa n'umuvuduko baba bafite n'uwo ufite. Reka reka Tesha, nawe byakubayeho? None se we byakugendekeye ute? Njye twarangirije rimwe. Gusa muri gutera umushyukwe Gasuku, kandi do ari kubikora buturi, urebe do. Niko buriya, ahantu wari kumva ubusurire, ngo bagiye kumva bumva iki? Bagiye kumva bumva igihe uri mu rusaku mbere yabo, byashije byankomeranye. Ubwo wahise ukora iki? Ndabyuka, isoni ziranyica, ndigendera. Gasuku, ngo we ngo ni ibiki byakubayeho? Nigeze kujya ahantu ku mujama nyine twari duturanye nawe, bamwitaga Fulgence. Nzovu, hareruya. Jesus, je vous salue Marie Dodi. Ka kajwi, iyo ugiye gufata ifunguro rya saa sita uvuga ngo iki? Ngo ayiwenga ibiryo biraryo yema. Ukongera ukavuga ngo iki? Inzara ngo iraryana we, inzara ngo iraryaniye. Niko kakajwi hajya ngo inzara ikuvana mu bagabo ikakujyana he? Igukura Ma mu inka data bagabo turashize none. Bigatuma ujya kwiba we. Nuko wagira amahirwe mabi. Wagira amahirwe mabi bakagufata ngo Bamara kugufata bakaguha. Ambo kakajwi, bansuhuze bano bantu rero. Mwaramutse. Kakajwi, ubu se nimwaramutse? Mwiriwe. Kakajwi, babaze nyine niba bariyubahe ku biryo. Mwariye cyangwa ntabwo mwari mwabona ibyo munundwa? Kakajwi, ngo nanjye gira icyo umbaza. Nuko agakarayi ugaheruka ryari? Nyine kakajwi, mbiheruka ejo. Bwahehe kumaze iminsi unigatura imitsima n'imiki? Kakajwi, nawe utangiye kunserereza. Tuvugishe ukuri, agakarayi ugaheruka ryari? Kakajwi, reka tubereke, ahubwo gira ikindi umbaza, ibyo tubyihorere. Amakuru se, amakuru bo? Ariko se ubu ni kakajwi turavugana uri kurya? Mukambanze njye, turavuga nyuma. Tugenda ziba.